Kanongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi birumvikana tubageza amakuru menshi nkuko mwese mukomeje kugenda mubidusaba benshi bakomeje kugenda babidusaba ko twakomeza kugenda tubagarukiraho mu makuru menshi atandukanye abari kuvugwa muri equipe ya APR Football Club tubabwiramo byinshi bitandukanye kandi byinshi babigezweho babikomeje kugenda bivugwa benshi bambaje amakuru ya Sharaf Eldin Shaibubu Abdul Hamani byose ndabizanye nkuzaniye ukuri kwabyo impamvu adakina kandi yarakize ukuri kwabyo ndakuzanye niyo mpamvu nza kugusaba gutega amatwi iki kiganiro nge mpa gaciro ibitekerezo byanyu hari nundi wambajije kubijyanye na David Bayingana mu muryango winjira muri equipe ya APR Football Club ibyo byose ndabizana kuri Bayingana ni ibiri kuvugwa ariko kuri Shaibubu nkuzaniye ibyatangajwe na team manager wa equipe muri rusange ushinzwe ubuzima bwa buri munsi bwa equipe yagize ibyatangaza kuri Sharaf Eldin Shaibubu ubwo yavugaga ku mvune ya Nshimire Imana Ismail Ipicu abisobanura mu buryo bugiye butandukanye kabisa kero tuje kuba tugarukaho urabimenyereye cyane ngere twa Janvier mukaba ngugezo byinshi bitandukanye muri equipe ya APR Football Club twumva makuru byinshi kandi bishya biri kuvuga muri equipe ya APR kugezaho gatano kuri gatano n'iki kintu cyatumye mvuga nika mpitemo abakunzi ba equipe APR twese tuba dukeneye kureba byinshi bigezweho kandi muri equipe ya APR Football Club muri rusange ku bantu benshi bibaza ubundi mukama afana ayaye makipe ngo sakunda yahe makipe nkunda amakipe abiri yonyine na makipe abiri yonyine ni equipe ya APR Football Club na equipe ya Manchester United ubwo warugire bibazaga ngo mukabafada iyi equipe yaba mu Rwanda no muri no hanze yarwo na makipe abiri ni APR na equipe ya Manchester United. Ibyo byose rero bagira ngo mugende murushaho no kumenya gake tugende tubana muri byinshi bitandukanye kandi byinshi babigezweho. Ku bantu bashaka kuzajya abamvugisha kuri WhatsApp, abantu bashaka kuganira nanjye, abantu bashaka ko tugarira mwese muhawe ikaze. Kuri nimero yanjye kandi n'abantu bashaka ko tuvugana ku bijyanye no kuba twabamamariza ibikorwa byabo mu kiganiro cyacu. Nimero ni 0 7 0 98 0 8 8. Izo ni nimero zanjye ushatse wanampamagara cyangwa ukananyandikira kuri WhatsApp byose birakora kandi nditaba nta muntu njya nsubiza inyuma cyangwa se nta muntu njya nanga kuvugana nawe. Ndakwibutsa ikintu kimwe wowe tubanye bwa mbere ni subscribe, ukora subscribe kugira ngo njyewe nawe tujye twibanira mu makuru yacu ya buri munsi kandi nawe ube umunyamuryango wa Sports Reporter a Media ujye ubona byinshi bitandukanye by'umwihariko amakuru y'imikino avugwa muri equipe ya APR Football Club. Nabikubwiye ko tuza kuganira ku bijyanye na Shaibubu, ese kubera iki adakina, team manager yarabisobanuye. Benshi muraza gutungurwa bitewe n'uburyo mwabonye Shaibubu mu mikino ya mbere, ndetse benshi bakanavuga bati APR ibonye umukinnyi mwiza ugomba kuzajya yifasha hagati mu kibuga. Nibyo tugiye kugarukaho, ubwo ndatanga update nkeya cyane no kuri uyu muvandimwe wacu Shimira Imana Ismail Pichejo. Nabigarutseho nibyo babwira ikibazo cy'imvune yagize ndetse n'ikintu APR yashyizeho cyiza cyane buri muntu wese yakunze, ubwo nibyo tugiye kuba tugarukaho aka kanya. Ku munsi w'ejo ngize akazi kenshi, indi mirimo itandukanye tuba turimo, umvikana kenshi itaduhereza n'akanya ko guhumeka natwe ubwacu, ariko aka kanya reka tubigarukeho ibijyanye n'aba bombi. Ni APR yemeje ko imvune ya Pichu yagize nta kibazo, ari imvune idakaze, ndetse n'uyu munsi kuri wa kabiri saa cyenda, ubwo ikiganiro gikoze mu masaha 6 saa cyenda, nakora imyitozo ubwo wowe ucyumvishe
cyangwa se wowe kigezeho nyuma ya saa 9 ni Apple yakoze imyitozo noneho saa 9 kuri uyu wa kabiri ndetse Iran igomba kuyikora ubwo ku bantu bumva ikiganiro mu masaha ya mbere ya saa 9 ni Apple bukora imyitozo saa 9 kandi n'abafana waremewe Apple yavuze ko umufana wese wifuza kureba imyitozo ya Apple kwinjira n'ubuntu ntagi kwishyuza aha bikaze kuri stade ikirenga ushinzwe ubuzima bwa ekipe muri rusange yavuze ko Pichu nubwo yari yababaye ameze neza aza gutangirana imyitozo n'abandi ati Pichu wamukandagiye yarabishakaga aramukomeretsa kugomba mbari ariko ntabwo bikomeye kuri uyu wa kabiri aratangira imyitozo team manager agaruka ku kibazo cya Sharaf Erdin Chaibobo Al Abdulrahman team manager bundi narabibabwiye benshi baravuga ngo nayanje harabambwiye ngo mari gukora content harabambwiye ngo mari gushaka views yego views turazishaka ariko tukazishakira mu bintu by'ukuri narabikubwiye Chaibobo yakize malaria ariko hari utubazo afitanye n'umutoza benshi narabivuze abantu muravuga muti ubu ni ukugira ngo ubu nibyo uvuga ni ukutubeshya ariko na team manager munsi wejo kuwa mbere yarabikomfurimye avuga ko kuba Chaibobo adakina ni ikibazo cy'umutoza magambo ya team manager yagize ati Chaibobo kuri Chaibobo ikibazo ni umutoza icyo kintu mukiteho kandi mu cyumba ikibazo ni umutoza Kristo wasi wa Chaibobo ameze neza ijana ku ijana nta mvune n'imwe afite yarwaye malaria kuva umukino wa piramide urangiye yarakize ameze neza kuba atarakini ni amahitamo y'umutoza nta kindi abantu babyumve Chaibobo yarakize amaze igihe yarakize nta kibazo cy'imvune afite nta n'uburwayi afite ahubwo hari ibibazo afitanye n'umutoza bituma atamukinisha ikintu nakigarutseho yavuga nti uyu mutoza Thierry Frogeur nyuma yo kujyana ibibazo na Dani Ndikumana bikaza gusa n'ibikemutse akaza kugirana ikibazo na Salomon Banga Benjamin ikibazo akigiranye na Sharaf Erdin Chaibobo Al Abdulrahman yewe njyewe naranibabwiye mbere y'umukino ekipe ya Lyon Sport Chaibobo yarameze neza ku buryo yarari fit ku buryo atangira mu mukino Apple yanganyijemo na Lyon Sport kimwe ubusa ku busa Chaibobo yarameze neza kuri uriya mukino yarari tayari yari yiteguye gukina ariko kubera umutoza Thierry Frogeur n'utubazo afitanye na Chaibobo Al Abdulrahman yamukinishije nkuko team manager bivuga ko Chaibobo we ameze neza ijana ku ijana nta kindi kibazo afite kudakina na amahitamo y'umutoza jewe nagera ahanga nkibaza nti uyu mukinnyi Chaibobo n'uyu mutoza bapfiki ubundi ubwo nyuma mu kino na piramide Chaibobo wafashwe na malaria ariko aho yakiriye mutoza yavuze ko atameze neza ahubwo ngo yatakaje ibiro byinshi ese koko ubundi mwebwe muremeranya n'ibi bya Thierry Frogeur byo kudakinisha Chaibobo avuga ngo nuko atakinye imikino myinshi cyangwa mwebwe hari ibindi mubonamo hari izindi mpamvu comment zanyu zakeneye n'ibitekerezo byanyu ubwo abafana imyitozo wa kabiri bemerewe kuyireba kuri stade ikirenga nta ubishyuza ubwo musabwe kwitabira rwose mukagerayo mukareba imyitozo ya ekipe dore ko ari n'itangazo ekipe Apple acishije ku mbuga nkoranyambaga zayo ivuga ko imyitozo igomba gusubukurwa kuri uyu wa kabiri birumvikana babonye ikiruhuko cy'umuntu nyuma yo gukina classico Apple yahise itangaza ko rero imyitozo iza gusubukurwa uyu munsi
ndetse nabonye na APR yarakoze geste nziza cyane ejo bundi aho bavuze bati uyu munsi saa 9 bwo yavuga kuri uyu wa kabiri APR akora imyitozo ni karibu kuri stade ikirenga ni karibu kuri buri muntu wese wifuza kureba imyitozo ya ekipe ya APR nyuma y'ibyo byose kandi ni APR yakoze geste de ibabu ku rukuta rwa urwa Instagram na Twitter bandikaho ubutumwa bugira buti ubuyobozi bwa APRFC ndetse n'ubw'abafana bwifurije kimenyi Eve gukira vuba iyo ni message ubuyobozi bwa APR bwahaye kimenyi Eve wahuye n'imvune ikomeye cyane ari mu karere ka Musanze ubwo ekipe ya Musanze yakinaga na ekipe ya AS Ido Kigali Eka mbashimire wowe wahisemo kubana natwe kandi nawe wakoze subscribe ndagushimiye kandi nawe ujyinje mu muryango w'abantu benshi bamara makuru menshi agezwe muri ekipa APR Football Club kankubwire ntikomeze gubuge neza kandi nagire ibihe byiza turaza gura mu yandi makuru yacu atandabizi ko tuza kugana kuri byinshi bitandukanye turaza kurebera hamwe imyitozo y'ukuru ya kabiri haza kuba yarangiye ite birumvikana ni mu kiganiro kiza gukurikira iki ngiki tuza kurebera hamwe byinshi bitandukanye kandi byinshi bigezweho muri ekipe ya APR Football Club nitwa Jean-Pierre Mukama mugira umunsi mwiza kandi nangiye ndabakunda